Haleluya, haleluya. Amen, amena. Bakunzi ba Yesu avugwe neza Official kandi mukunda ijambo ry'Imana. Nanone tugiye kwakira umukozi w'Imana uje kutuganiriza ku ijambo ry'Imana. Yitwa Ndacyayisenga Eric, kandi twizeye yuko ijambo ry'Imana azanye rigiye kugira ibyo rihindura mu mitima yacu ndetse rikadufasha mu buryo bw'umwuka. Reka rero umukozi w'Imana watuganiriza ijambo ry'Imana Imana yagushyize ku mutima. Haleluya, haleluya. Amen. Imana ishimwe ko tugeneye umwanya mwiza. Uyu ni umwanya ukomeye cyane, ni iby'agaciro n'ibyo kwishimira ko Imana idutekerezaho ikaduha umwanya nk'uyu kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma mbere y'uko tugira ibyo dukomerezaho, reka tubanze dusenge. Turagushimiye Mana ishobora byose, turagushimiye Mana yera, turagushimiye Murengezi, wowe utugenera umwanya mwiza wo kugira ngo tubashe kubona ibikomeza ubugingo bwacu. Uyu mwanya tugiye kuganira ku ijambo ryawe ryera, ijambo wahumetse wowe ubwawe ukarihumekera mu bwoko bwawe, kugira ngo natwe igihe nk'iki, Nyiringabo, tuzabashe kuryungukiraho, tubashe gukuraho inkomezi yo kudufasha mu rugendo. Mana, wamamare cyane. Ngaho rero uyu mwanya ndakwinginze, ndaguhamagaye cyane ngo umbabarire cyane, unyeze untunganye. Dore ni umunyabyaha, ni umunyaminwa yanduye muri iyi si ndimo, ntabwo ntunganye uko bikwiriye. Kandi Uwiteka, n'ugiye kumva iri jambo, ndagusabye umweze kandi nawe umutunganye, umuboneze mu izina rya Yesu, kuko turi mu isi dufashe igihe mu ntambara kandi turasana n'ibyaha. Uko byagenda kose twe turi abanyabyaha, ariko Mana ubasha kubabarira, kuko umuririmbyi yaranezerewe araririmba aravuga ngo: "Uwiteka umucamanza iyo ambonyeho amaraso, ngo ntabwo ancira urubanza rubi, ahubwo anyita ukiranutse." Ndagusabye rero ngo natwe amaraso y'umwana wawe yameneye ku musaraba atubonekeho uyu mwanya mu izina rya Yesu. Kandi ijambo ryawe wandikishije niryo ryambwiye ngo nk'uko waduhamagaye uri uwera, ariko natwe tubabera mu ngeso zacu zose. Ntabwo rero, Uwiteka, turi muri iyi si byadukundira ko tubabera cyane, ariko urahari kandi uri mu ruhande rwacu, kandi udufasha kurwana mu ntambara tunyuramo. Tweze rero, Uwiteka, tukunezeze cyane muri uyu mwanya, kandi ijambo ryawe tugiye kumva ribe umuhigi uhiga, Uwiteka, akavumbukana umuhigo, ribe isoko y'amazi y'ubugingo adudubiza mu mitima yacu, abafite inyota babashe gushira inyota, ribe igiti cy'inganzamarumbo mu mitima yacu. Kandi Uwiteka, ukoresha ijambo ryawe kugira ngo buri wese abashe kubona ikimukwiriye mu gihe nk'iki. Tugire neza, utwambika imbaraga, ukomeze kuba mu ruhande rwacu, ugira neza bugacya bukera, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya, Imana ishimwe cyane kandi Imana idufashe. Dufite intego y'ijambo uyu munsi ivuga ngo: nubwo ibirushya ari byinshi, dufite umurengezi. Haleluya. Nubwo umuntu yareba impande n'impande akabona ibirushya ari byinshi, dufite umurengezi. Imana ishimwe, haleluya. Umwanya nk'uyu rero wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya w'igiciro cyinshi, ni umwanya buri wese yumvamo icyo Imana imushaka. Imana ubwayo niyo yahumetse iri jambo, irihumekera mu bwoko bwayo kugira ngo ryandikwe, natwe mu gihe nk'iki tuzabashe kumva icyo Uwiteka agize gute adushakaho. Kuko iyo usomye ijambo ry'Imana cyangwa se n'iyo urisomewe, wumva ubuhanuzi butavangiye buvuye ku Mana uwo mwanya, kubera yuko aya magambo yanditswe yandikwaga n'ubwoko bw'Imana, ariko muri uwo mwanya Uwiteka arimo ayabahumekeramo. Imana uko yababwiraga. Binyuze mu gufashwa n'Umwuka Wera, Umwuka yarazaga akababwira ibyo bandika. Imana muri ubwo buryo nibwo yababwiragamo ijambo bagomba kwandika. Rero iri jambo iyo urimo uryumva, abasore, ababyeyi, abagabo n'urubyiruko n'abana bose n'abakobwa, mujya mumenya yuko iyo urimo wumva ijambo cyangwa se urimo urisoma, uba wumva icyo Imana irimo kukubwira muri uwo mwanya. Nta wundi uba urimo kukubwira. Niyo mpamvu uyu mwanya ari umwanya wo kubahwa. Waba uri mu rusengero, waba uri hehe, menya yuko uyu mwanya ni umwanya wo kubaha kandi ni umwanya wo guhereza iki? Agaciro. Imana ishimwe, haleluya. Ubwo rero mu gihe tugeze mu gihe cyo kumva ijambo ry'Imana, ntabwo ari igihe cyo kujya kuri chat, ntabwo ari igihe cyo kubona ibindi ukeneye, ahubwo ni igihe cyo kugira ngo ubashe guhura n'Imana, wumve icyo Imana irimo kugira gute? Kukubwira. Imana ishimwe yuko natwe duhaye umwanya wo kugira ngo twumve icyo irimo kutubwira. Imana yacu niyamamare, amena. Abakunzi b'ijambo ry'Imana rero, uyu mugoroba cyangwa se igihe nk'iki, Imana iduhaye umwanya wo kumva ijambo ryayo rifite intego ivuga ngo: "Nubwo ibirushya ari byinshi, dufite umurengezi." Amena. Amen. Turasoma ijambo ry'Imana turasanga mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, mu bice bitatu. Turasoma n'umurongo wa mbere, dusimbuke dusome n'umurongo wa 14, dukomeze. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo: "Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka." Umurongo wa mbere uranditse ngo: "Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya." Imana ishimwe. Ku murongo wa 14: "Ariko weho ugume mu byo wizeye ukabyizezwa, kuko uzi uwakwigishije." Imana ishimwe, aleluya. Bwoko bw'Imana, dusomye ijambo ku murongo wa mbere, tubwe ngo: "Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya." Amen. Hari abantu batazi yuko ibihe birushya tubirimo cyangwa se twabigezemo, ariko ndagira ngo ambwire abantu b'Imana yuko ibihe birushya twamajije kubigeramo. Ariko nubwo twamaze kubigeramo, dufite iki? Umurengezi. Dufite iki? Imana. Imana ishimwe. Umurengezi wacu nta wundi twizeye uretse Kirisito wenyine. Imana ishimwe. Ibihe birushya rero tuvuga ni ibihe? Hari abazi ngo ibihe birushya ni cya gihe abantu bazaba barimo kwicwa cyangwa se bakubitwa kubera ijambo ry'Imana. Ntabwo ari ibyo byonyine. Ibihe birushya byaratangiye. Imana ishimwe. Ntabwo mvuze ngo ibyo ntabwo tuzabigeramo, ahubwo nshatse kuvuga yuko hari n'ibiturushya mu gihe nk'iki dukwiriye kumenya. Imana ishimwe, haleluya. Ariko nubwo hari ibiturushya, dufite umurengezi, dufite Kirisito. Imana ishimwe kandi Imana itugiriye neza. Rero hari ibintu byinshi biturushya. Urubyiruko hari ibintu byinshi birurushya. Ababyeyi hari ibibarushya, abana batoya hari ibibarushya. Imana ishimwe. Hari ibintu byinshi bidukurikiranye cyane muri iyi minsi, bitugendaho, biturushya, ariko abantu badashaka kumenya yuko birimo kubarushya. Ndagira ngo nkubwire ngo nimba warasomaga ijambo ry'Imana ugafashwa, ukagubwa neza, ariko uyu munsi ukaba ujya kurisoma ukumva urananiwe, menye yuko n'ibyo ni ibirimo kukurushya. Amen. Urimo kurushywa n'igihe. Imana ishimwe. Igihe kirushya cyakugezeho, ariko menya ngo ufite umurengezi, ufite Yesu wagufashaga ugasoma iryo jambo ukanezerwa, ugafashwa. Wongere umubwire ngo: "Ngwino undengere, ngwino umfashe, kuko igihe kirushya cyansohoreyeho." Imana ishimwe, haleluya. Amen. Rero ibihe birushya bidusohoreyeho, haleluya. Imana ishimwe kandi Imana iturengere. Bwoko bw'Imana, Hari ibintu byinshi biduhiga. Imana ishimwe kandi Imana idufashe. Hari umuntu wajyaga ajya muri korari, akaririmba, agafashwa, akanezerwa, ariko uyu munsi kubera amagambo yumvise, kubera amagambo bamuvuga, akaba yaracitse intege akabireka. Amagambo nayo akubereye ikirushya. Bwira Yesu, umubwire ngo: "Ngeze mu bihe birushya kubera yuko amagambo aranduhije, atumye ntanezererwa umurimo wawe, atumye nafashwa ndi mu murimo wawe. Ngaho ngwino undengere." Amen. Dufite umurengezi, Imana ishimwe. Nubwo ibihe birushya ari byinshi, ariko dufite umurengezi. Imana ishimwe cyane kandi Imana itwiteho. Amen. Hari umuntu wajyaga agubwa neza ari mu nzu y'Imana, ariko uyu munsi yajya mu rusengero akumva ntagishaka no kugumamo. Icyo ni igihe kirushya wasohoreyemo. Reka nkubwire ngo Imana, dusohoye mu gihe kirushya nyine, mubyumve neza. Imana ishimwe. Bwira Imana, ibwire ngo: "Ngeze mu gihe kindushya, ngeze mu gihe gisaba imbaraga, ngaho ndengera." Kuko dufite twebwe iki? Umurengezi. Dufite uwo tubwira akatwumva, dufite Yesu wacu. Haleluya, Imana ishimwe. Urubyiruko, hari byinshi bibarushya. Urajya ku ikoranabuhanga, ukanezezwa no kureba ibiri gusa, ukanezezwa no kumenya ngo ni bande bahanye divorce, ukanezezwa no kumenya ngo amavidewo y'urukozasoni ari hehe. Ndagira ngo nkubwire ngo nimba ibyo ari byo bikunejeje, aleluya, kandi wibuke yuko ugikizwa ntabwo ibyo ari byo byakunezezaga. Bwira Yesu ngo usohoye mu gihe kiruhije, ugeze mu gihe gikomeye, wongere umubwire aze kukurengera. Menya yuko twageze mu bihe bigize gute? Birushya. Imana itugirire neza. Turi mu gihe umuntu ashobora kukwigisha ukuntu wakwiba ukoresheje ikoranabuhanga. Imana ishimwe. Ariko ndagira ngo mubwire ngo niba unejejwe n'uko wabasha kwiba ukoresheje ikoranabuhanga, ugeze mu gihe kirushya. Bwira Yesu ngo: "Ikoranabuhanga riranduhije, ngwino undengere." Haleluya. Niba ushobora guhagarara ahantu ukavuga nabi mugenzi wawe, ukamutuka, bwira Yesu ngo: "Ndi mu gihe kirushya kuko amagambo ava muri jyewe arimo arandushya." Mubwire Imana ngo mugeze mu gihe kirushya, muyisabe kugira ngo ibarengere. Amena, Imana ishimwe. Hari umuntu wajyaga afata amasengesho, agasenga ay'umunsi cyangwa se iminsi 2, ariko uyu munsi ukaba ubona ibiryo byararyoshye. Aleluya. Ukaba ubona kuba waramaze kubona ibiryo biryoshye utagomba kubireka. Ndagira ngo bwira Yesu ngo: "Yesu Kirisito, Mwami wanjye, Mukiza, Murengezi, ngihamagarwa ntabwo ari uku naje. Naje mfite inyota, naje nshaka gusenga, naje nshaka kugira ibihe nk'abana nawe, ariko uyu munsi ibiryo biranduhije. Ntubitware, ariko unyigishe, undengere muri bino bihe nduhijwe n'ibiryo ndimo kurya, aho kugira ngo bizakunkureho." Imana ishimwe kandi Imana iturengere. Aho kugira ngo ibiryo bigukure ku bihe byiza wagiranye n'Imana, wibuke yuko ibyo biryo wabigize kubera yuko wasenze. Imana itugire neza kandi Imana idusange. Rero ntutume Yesu ababazwa n'uko yaguhaye ibiryo, ntutume Yesu ababazwa n'uko yagusoreje amasezerano. Oya, ahubwo nanezerwa avuge ngo: "Nubwo namusoreje amasezerano, ariko umwana wanjye aracyari kumwe nanjye." Mubwire ngo wageze mu bihe birushya, umubwire akwambika imbaraga, umubwire akwigisha. Haleluya. Uryoherwe n'ibyo biryo, ariko unaryoherwe n'umunezero, uhure n'Imana mu bihe nk'ibyo. Aleluya. Kuko utushiye gato, hari abaririmbyi baririmbye, Imana ishimwe, ngo haveho ikinaniye isi, dore ihagaze ku gakingo, itirimutse wahita utemba. Haleluya. Amen. Wikina n'iyi si, muvandimwe, wikina n'ibyiza uri kubona muri iyi si. Impamba y'urugendo urimo kubona ntikwibagize intego y'urugendo. Amena. Yesu aduha impamba, akavuga ati: "Mwana wanjye, ukeneye amafaranga, ukeneye akazi, ukeneye ibiryo, ukeneye umugabo, ukeneye," akabiduhaza, ukeneye imyambaro, ukeneye, ukeneye, ukeneye. Yesu akabiguha. Ukeneye umuryango, akawuguha. Rero ibyo ngibyo ni impamba y'urugendo, ni ibyo kugufasha muri runo rugendo kugira ngo tuzasingire icyo adushakaho. Icyo yatugeneye ni ubugingo bw'iteka. Imana ishimwe. Icyo yatugeneye ni ukugira ngo tuzabone iki? Ubugingo buhoraho. Rero izo mpamba z'urugendo tugenda tubona ntabwo zikwiye kutwibagiza intego y'uru rugendo, ko intego dufite ari iyo kuzagera ahera h'Imana. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Haleluya. Intego rero y'uru rugendo niyo kugira ngo tuzabane n'Uwiteka mu bihe byiza, mu munezero. Hanyuma rero izi mpamba tubona muri runo rugendo ntabwo arizo zitwibagiza intego y'urugendo dufite. Uwiteka atwiteho kandi aturengere. Rero n'ubu ugeze mu bihe birushya, bwira Uwiteka ngo: "Ibi bihe biranduhije, ibyo ndimo biranduhije, ngwino undengere." Imana itwiteho kandi Imana iturengere. Haleluya. Ntabwo ari ibyo gusa, hari byinshi bituruhije. Utari wabona akazi, wajyaga usenga Imana, ugasenga Uwiteka akakumva ndetse agakora imirimo, ariko aho umaze kukabonera ntabwo ugishaka gusenga. Ndagira ngo nkubwire ngo bwira Uwiteka ngo: "Akazi mfite karanduhije, ntukanyake, ariko ndengera ntarimo." Amena. Dufite umurengezi mu bihe birushya. Imana ishimwe. Urabona muri bino bihe uhigwa n'ibintu byinshi, ari amarari, umuntu akaba afite nk'umukozi wo mu rugo, akagenda akagira amarari, kumva ararikiye umukozi, kumva ashaka gusambana nawe. Ndagira mubwiye ngo ugeze mu gihe kirushya, bwira Yesu ngo: "Amarari arimo arandushya muri iyi minsi, nduhijwe n'amarari y'ubusambanyi, ndengera." Rero muri kino gihe Imana itugire neza, Imana itwiteho. Ufite ishyari, urumva ufitiye umuntu ishyari, urumva ubabaye kubwo gutera imbere k'umuntu runaka. Ntabwo ibyo bikwiriye abihannye, nta nubwo bikwiriye umuntu wasogongeye akamenya ko Yesu agira neza. Bwira Umwami, umubwire ngo: "Nduhijwe n'ishyari, kuraho." Haleluya. Hari umuntu, tuvuge wenda nk'umukobwa, igihe kiragera akatakwa n'abasore, umva bakagenda bakabwira koko bakabiryaguye. Ariko ndagira ngo nkubwire, ntube umupfapfa, ntugende nk'utagira ubwenge, kuko ijambo ry'Imana tuvuga mu Befeso, ni Pawulo waribandikiye, ibice 5 ku murongo wa 15, ngo: "Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge." Ageze ku murongo wa 16 arababwira ngo: "Mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi." Murumva yuko twageze mu bihe birushya, twageze mu minsi mibi, dukwiriye gucunguza uburyo umwete, tukagenda nk'abanyabwenge. Rero n'ubu mupfapfa we, wa mukobwa watatswe n'abasore, oya, abwira Yesu ngo: "Muri iki gihe nduhijwe n'abasore." Aleluya. "Ndengera, ni wowe uzi ikinkwiriye." Umusore nawe uganjijwe n'abakobwa, ese wumva watereta abakobwa bangahe? Wahaza abakobwa bangahe kugira ngo baterete? Watereta abakobwa bangahe? Wumva babiri, batatu, ibyo ni ibiki? Aleluya. Imana itugire neza. Imana yaradukunze, itwitaho ndetse itugira neza, ariko ntabwo inyiturano ariyo kuva mu rugendo, ahubwo ni ukurukomeza. Amena. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero bwira Imana ngo: "Nduhijwe n'ibi mpura nabyo, nduhijwe n'ibi bihe, nkeneye ubufasha bwawe, Uwiteka." Hari igihe umuntu ageramo ukagira ngo yahuye n'agahugiye kamuhuza Imana cyangwa se kamuhuza ibihe byo gusenga, ariko ndagira ngo mukumbuze, nongere mubwire ngo ongera ubwire Uwiteka. Dore ugihamagarwa hari uko wakoze. Imana ishimwe. Nyuma urakora, urakomeza urakora, ugasenga Imana, ariko ni iki gitumye ugeraho ukananirwa? Wibuke yuko umurimo wa nyuma uzahesha agaciro uwa mbere. Bwira Uwiteka agufashe muri bino bihe ugezemo, mu bihe bikuruhije. Amen, Mana ishimwe. Urumva rwose ujya hariya ugatekereza, ukagira ibitekerezo byinshi, ukumva birakugoye, ukumva ubuze uko ubigenza. Haleluya! Bwira Imana ngo ugeze mu bihe ibitekerezo bikuganjije. Imana ishimwe. Urimo kubona umuntu ateye imbere, ugahita uvuga uti: "Icyampa nkahita amera nkawe," utakoze. Oya, bwira Yesu agufashe kuko ugeze mu gihe kikuruhije. Ahubwo Uwiteka ni wowe kuguha ibigukwiriye no kugufasha kubigeraho. Imana ishimwe, haleluya! Imana itugire neza, bwoko bw'Imana. Ibihe birushya byo twamaze kubigeramo, haleluya! Abantu bamaze kwinjira mu bihe birushya. Hari ibitari byaza tugitegereje, hari ibizaza byo kuturushya nabyo, ariko mu gihe tumenye ibituruhije uyu munsi, ndetse ibi ngibi byatugeza ku byaha by'inyongobezabugingo, byarangira tugeze muri ibyo birushya bindi twararangiye. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo bizajya kuturushya twarakomeye, dufite Umukiza, duhora tubwira Yesu ngo turengere mu bihe bituruhije. Ariko nudatangira ubu ngubu ubwira Yesu kuri mu bihe birushya, umusabe akugire neza, ntabwo ibyo bihe nabyo uzabitambuka. Haleluya! Kuko imbaraga tuvoma uyu munsi nizo zizadufasha mu bihe biri imbere, kuko umuririmbyi niwe waririmbye aravuga ngo twaje ku iriba, twaje kuvoma, ngo dudubiza tunyweho. Ayo mazi rero tuvoma ngo turayazigama. Zigama, ngo zigama ayo mazi wavomye, cyangwa se zigama ibyo bihe. Uyu munsi nusenga, igihe kizaza uzunguka kubwo gusenga k'uyu munsi. Imana ishimwe. Hari abantu batabarirwa mu bihe babayemo mu gihe cyashize, hari abantu bagubwa neza kubw'ibihe bagize mu gihe cyashize. Rero dukwiriye gusenga, dukwiriye gukomera ku Witeka, tukumva ijambo n'icyo ritubwira. Haleluya! Ariko tuzi neza yuko umuntu wese uri muri Kirisito Yesu aba ari icyaremwe gishya. Duhora rero dukizwa. Hari abantu bagira ngo ntiduhora dukizwa. Duhora dukizwa buri munsi, kuko gukizwa ni ugukirira aho wari ugiye gupfira. Mana ishimwe. Nizere ko mwumvise gukizwa neza. Ni ugukirira ahantu wari ugiye gupfira. Rero buri munsi uhora ukizwa. Iyo turimo dukizwa ibyaha, iyo urimo usenga ubwira Imana ngo mbabarira, buriya uba urimo gukizwa. Rero nubwo hari ibirushya byaje, byarangiza bigatuma ucika intege, bigafata umwanya kuri wowe, ariko nk'uko duhora dukizwa, bwira Yesu agukize. Amena, Imana ishimwe. Bwira Umwami wawe agukize. Muri icyo gihe namara kugukiza, uraba ubaye icyaremwe gishya, kuko ijambo riratubwira ngo umuntu wese uri muri Kirisito Yesu aba ari icyaremwe gishya, ngo ibya kera byose biba bishize. Imana itugire neza, byose biba bihindutse bishya. Iyo ugeze muri Yesu, ntabwo yita ngo wari urembejwe n'ibiki, ngo ni ibiki byari byaragutwa. Oya, byose bihinduka bishya. Aleluya! Kandi ijambo ry'Imana ikintu rikundira, Paul niwe wanditse, arandika aravuga ngo nuko rero noneho, yandikiye Abaroma mu bice byaho 8 ku murongo wa 1, arabandikira arababwira ngo nuko rero noneho abari muri Kirisito Yesu nta teka bazacirwaho. Imana ishimwe. Rero uko guhora dukizwa cyangwa se twezwa na Kirisito, uko niko kuduhesha kuba abana b'Imana, ba bandi batazacirwaho iki? Iteka. Imana itugire neza. Rero mu bihe birushya, mu bihe bigoye, mu bintu biturushya, dukwiriye guhora dukizwa, dukwiriye guhora twezwa. Dukwiye guhora turi mu bihe byiza, duhura n'Imana yacu, turi connected n'Imana yacu, tubasha guhura n'Imana, ubwira Imana, ugasenga isengesho ukumva yuko koko usenze. Rero ibiturushya byo ni byinshi, kuko mwanditsi niwe wanditse aravuga, ni umuririmbyi, aravuga ngo ingabo za Satani zirakomeye, tudafite Umwami Yesu zaduhindura. Rero ndagira ngo mubwire, ariko aleluya, icyo nkundira Yesu, aleluya, yaravuze ngo itorero ryanjye ryubatse ku rutare, n'aho amarembo y'ikuzimu yahaguruka ntacyo azaritwara, kuko ari njyewe rutare. Imana itugire neza. Imana itugire neza kandi Imana idusa. Rero nubwo Satani yakoresha amanyanga ameze gute, ukamenya yuko wasohoye mu gihe kirushya, ugasenga Uwiteka ukamubwira ngo ndi mu gihe kinduhije, azakugirira neza. Uzakomeza ube wubatse ku rutare, kandi urwo rutare azaba ari Kirisito. Imana ishimwe, Imana itugire neza. Kandi urwo rutare nta kizabasha kugukuraho. Rero nubwo abadayimoni baza bameze gute, baba benshi, baba bakeya, bakihinduranya mu buhe buryo, wasenze ukabwira Imana yuko ibihe urimo ari ibirushya, ukayibwira uti ngwino undenye, haleluya, ukabwira Uwiteka uti ndwanirira, ukabwira Kirisito uri mu ruhande rwawe uhorana nawe, ukamubwira uti ndwanirira, Mana ishimwe, ntabwo uzatsindwa. Amena. Nawe yaratsinze, yatsinze urupfu na Satani, natwe tuzatsinda kubwe. Rero ibihe birushya ntibidutere ubwoba, kuko dufite umurengezi. Umurengezi wacu ni Kirisito, ni umunyembaraga, ni intwari, ni rudatetereza abamwisunze, ni igikomangoma, arakomeye, arera kandi arakiranuka, akora imirimo n'ibitangaza. Iyo akoze twe turatangara. Haleluya, Imana ishimwe. Rero dufite Kirisito nk'intwari yacu, nk'umukiza wacu, umurengezi wacu. Ntabwo dukwiriye kugira ubwoba. Ntiduterwe ubwoba n'ibihe turimo n'ibiturushya, ahubwo tubibwire yuko dufite umurengezi. Amena. Hanyuma rero, ubwoko bw'Imana, ibihe birushya umuntu abimenya kuko yasenze. Buriya utasenze ntabwo wamenya yuko uri mu bihe bikuruhije. Imana ishimwe. Petero rero arimo yandikira Timoteyo, yaramubwiye ngo ariko weho ugume mu byo wizeye ukabyizezwa, kuko uzi uwakwigishije, kandi uzi yuko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kirisito Yesu. Imana ishimwe, haleluya. Urumva yuko ngo uhereye mu buto bwawe. Amen. Bwoko bw'Imana, ndagira ngo mbabwire ngo uhereye ku gukizwa kwawe, ubundi byose twabivuze, uhereye ku gukizwa kwawe hari uko witwaraga, hari uko wakoraga. Imana ishimwe. Rero ibyo wizeye ubigumemo, kuko hari ibyiza wagiye uheshwa no kwizera Kirisito, ugaheshwa imbaraga. Haleluya. Subira inyuma, Imana igushaka kuri gakondo, Imana igushaka mu buryo yaguhamagayemo, uko wari umeze, uko wari ufite inyota yo kumenya ibyanditswe byera, na n'uyu munsi ariko ugira iyo nyota. Imana itugirire neza kandi Imana idusange. Haleluya. Ndumva mfashijwe, Imana ishimwe. Ndagira ngo mbakumbuze ibihe byo gusenga, mbabwire ngo nubwo turi mu bihe birushya, nubwo ibitwasaniye ari byinshi, dufite umurengezi. Haleluya. Dufite umutabazi, uwo nta wundi ni Kirisito, uwo twizeye. Imana ishimwe. Hanyuma rero dukomeze tumwizere, dukomeze tumunambeho. Imana itugirire neza. Dukomere kuri Kirisito, umukiza wacu, umurengezi watubambiwe. Imana ishimwe. Reka rero dusenge, tubwire Uwiteka tuti: "Nubwo turi mu bihe birushya, ariko uturengere." Turagushimiye Imana nziza, turagushimiye Imana ikomeye. Urakoze kubana natwe, urakoze kubw'ijambo ryawe. Tumenye yuko mu bihe birushya twamaze kubigeramo, ariko uhari nk'umurengezi wacu. Rengera buri wese, utwiteho, turwanire, ugira neza bugacya bukira, mu izina rya Yesu, amen. Amen.